mwaramutse neza bakunzi ba HFM amahoro y'Imana bane namwe muri iki gitondo tunezerewe no kuza imbere yanyu kugira ngo twongere tuganire twubaka umuryango muri iki kiganiro The Paradise turi kumwe n'umutumirwa muri kubona imbere yanyu agiye arabibwira mu kanya ariko mbere yuko dutangira kino kiganiro reka tubanze dusenga Imana kugira ngo kigire icyo kizakimarira abacyumva reka duhamagara Imana Mana yacu nziza twongeye kugushima urera urakiranuka uri mwiza uri Imana ikomeye wategetse ko bucya buracya tubyuka turi bazima izina ryawe niryubahwe natwe tuje ku murimo wawe kugira ngo data wa twese wo mu ijuru udukoreshe ibyo wagambiriye byose we mu ruhande rwacu muri iki kiganiro kugira ngo kizagire icyo kimarira abacyumva bose ni mu izina ry'umwana wese tubyambaje dushima amen Imana ibahe umugisha ibagire neza kuko nari mbivuze turi kumwe n'umutumirwa agiye kubibwira muri aka kanya mumenye ni muntu ki hanyuma turababwira arababwira impamvu yifuje kuza muri iki kiganiro cya HFM cy'umuryango reka abibwire wabibwira murakoze kubatanze nitwa Nyirabihogo Esperance nkaba ndo mu mama w'abana batandatu yego babakobwa urakoze cyane SP uravuze ngo uri mu mama w'abana batandatu babakobwa ni iki kiguteye kuza hano kugira ngo tuganire muri iki kiganiro cya HFM kinteye kuza hano kuri no channel no kugira ngo nkomeze abantu bihebye muri no minsi kuko turi minsi itago igoye ngira ngo ntange n'ubuhamya bw'ubuzima nanyuzemo ubuzima butoroshye ubuzima busa n'ubugoye kubona umugabo aguta akagutana abana batandatu ngo kubyara abakobwa ndagira nihanganishe abantu bose aba mama nkanjye bafite nk'ibyo bibazo yego urakoze umugabo yaragutaye watubwira nyine tanga ubuhamya aje kuri HFM numu mama mwabyumvise w'amana batandatu babakobwa ariko umugabo akaba yaramutaye kubera yabyaye abakobwa reka abitubwire atubwire amateka ye murakoze no kuvuga ngo umugabo wanje washatse ryari nashatse umaranye imyaka ingahe n'umugabo 15 ariko muri iyo 15 narabyaraga nabyara umukobwa bikaba ikibazo akaba yakwifata akagenda ikongera akagaruka twabyara umukobwa bikaba ikibazo ubu ngubu noneho byabaye burundu ni ukuvuga ngo wabyaye umwana wa mbere iki byo abifata nk'ibisanzwe n'uwa kabiri yari atarabigaragaza cyane ego ku mwana wa kane nibwo yambwiye ati rero twumvikane ibi byo kubyara abakobwa wapi ntabwo ndi kumwe nawe ahanyuma arangije arigendera ubu numva ngo abi Burundi araguta ku icyo gihe koko nyuma y'abana bane akuziza ko wabyaye abakobwa ubyaye n'uwa kane w'umukobwa hanyuma aragenda yaje kugaruka ryari kufite batandatu yaje kugaruka ku mwana wa kane afite imyaka itatu nibwo yagarutse abahungaho ubundi muziro no kubyara umukobwa aho nongeye gusamira wa gatanu tuba ukugira mbone n'amahoro najyaga no muri ekografi nkamushuka ko yita umuhungu aho nagiraga agahenge n'amahoro namara kumubyara mugejeje hasi akimara kumva ko ari umukobwa turi kwa muganga akongera kigendera akazagaruka ubwo ni ukuvuga ngo ko niko yabyaye wongeye gusama inda ya gatanu umubeshya ko ari umuhungu kugira ngo ubone ko wenda yahaguma
hanyuma avutse naho yongera aragenda nuko hanyuma no ku wa gatandatu bigenda gutyo nuko bigenda gutyo rero ariko hamwe n'Imana ubyara wa gatandatu hanyuma amaze umaze kumubyara aragenda nyine ubu ngubu yibera mu Burundi yibera i Burundi yahise yagusiza aho kukiriri kwa muganga Kacyiru kuko bose nababyariye Kacyiru hanyuma abajije asanga wabyaye umukobwa ahita yigendera ndabyibuka yigeze yaraje abaza ko ari umuntu akanjye niko kamperekeza kwa muganga aramubaza ati yabyaye iki ndaramubwiye ati ni umukobwa undi ati ni umukobwa natashye ngezera mu rugo nsange yigendeye yafashe ibye byose arigendera ntabwo yigeze agaruka kuza kureba umwana ngo azarebe oya ubu tuvugana umwana afite umezi 11 ntabwo aragaruka ntaramureba nabo bakuru ni ukuvuga ngo abo bakuru se bose nyine ubwo nabo nyine yarabaretse ntaza kubareba ubwo turibanira n'abana banjye ubwo ngacicuro kugira abana banjye bibereho ariko ndabizi hamwe n'Imana bizakunda none se basi arabo yaba yohereza kuko yagiye Burundi vuba ariko ubundi yabaga muri Kigali yabaga hano Kigali yacuruzaga telefone mu mujyi Kigali acuruza telefone none se nibura yatangaga rasiyo y'abana akabatunga abo bana yanze ko ari abakobwa arabatunga ajya batunga urumva nyine akubyeye karaza bikongera bikanga nimba ari imyuka mibi bamwohereza nimba ari iki hari igihe ka agatima kaza bikongera bikanga ariko ubu ngubu noneho kuva nashira mu mwana hasi afite amezi 11 ntabwo ndongera kumuciryera ntongera kumuciryera yewe no kuri telefone na telefone nta guhamagara nta vugana n'abana nta bahahira kuko ari abakobwa kandi akibageza ko nakimuha sohora ibyo nakiriye yego aka kantu hari ikintu uvuze uravuze ngo usohora icyo wakiriye abantu benshi wenda tutarakomeza abantu benshi hari abantu bagenda barengana mu bintu bitari bya buretse ko abana bose twemeza ko ari abana ariko umuhungu cyangwa se umugabo ni watanga igitsina cy'umwana hari abantu rero bafite ubujiji bukabije butazi ko umugabo ari wa determina cyangwa atanga igitsina cy'umwana umugore azabyara mu yandi magambo umugabo ni watanga igitsina akagiha umugore hanyuma umugore akakibyara umugore hari ibintu bita chromosome cyangwa mu kinyarwanda sinzi ukuntu bashobora kuba babyita ngo iki ariko bazita chromosome X umugore agira izo chromosome zo akagira zo chromosome mu kinyarwanda babyita udutwaramurage umugabo umugore agira tubiri X na X hanyuma umugore umugabo akagira Y na X iyatanze X isanga X babyara umukobwa yatanga Y kuko umugabo we afite ibidasa afite umuhungu akagira n'umukobwa agira X na Y iyahaye umugore Y bahita babyara umuhungu ni ukuvuga ngo icyo umugabo atanga nicyo umugore yakira kandi nicyo umugore azazana kuri iyi si iyo yatwite ariko abagabo benshi ntabwo bazi ko ari bo babyara ntabwo bazi ko ari bo batanga igitsina cy'umwana siweho Esperance wenyine hari n'abandi bagore ubu turi kuvugana bari kugenda barira bari kugenda batawe kubera ko babyaye abahungu cyangwa se bagasuzugurwa mu miryango bakavuga ko baciye umuryango kuko babyaye abakobwa uretse ko
abaranishuka umunyarwanda yise umwana we ngo bazubagira bazubagira abakobwa n'abana kandi cyo Imana itanze we ntabwo wavuga ko kitagira agaciro Imana yaremye umukobwa n'umuhungu irema umugabo n'umugore nyine umukobwa n'umuhungu nibo bavamo umugabo n'umugore ni ukuvuga ngo nimba Imana itanze umukobwa nuko nyine yamutanze nyine kuko nubundi kubyara bituruka ku Mana ariko mu miterere y'umuhungu mu miterere y'umukobwa nta na rimwe umugore azigera atanga igitsina cy'umwana ibyo bintu abari kutwumva babyumve bajijuke abari kurenganya abagore babo bave muri ako karengane kubusaba bazira ubusa kandi aribo batanga igitsina igitsina cy'umuhungu gitangwa n'umugabo nkuko n'icy'umukobwa of course ni yatabya y'umuhungu abyara umukobwa ariko kuba ya barengana ngo babyaye abakobwa kandi babyara ibyo wabahaye ibyo umugabo yatanze birababaje ikindi nacyo SP abo bana bo bamerewe bati nta bana bari bo baraba victime bababazwa bababara batarya batagira gute batigishwa kubera ngo ari abakobwa abo bana bo bameze bati urumva nyine ntibiba byoroshye abana nyine bariga kuko ari primaire ntibiragera aho bikaze kuko igisabwa nuko cyakisha kugira umbono uko biga kandi ntibigoye nta wajya secondaire ngo bigeraho bikakaye urumva ukinteye impungenge n'uwo mukuru kuko yarakoze ari mu wa gatandatu primaire kandi byanga byakunda azatsinda kuko aba muri basohoka muri batanu ba mbere yego izo nizo mpungenge mfite kuko yarakoze rwose icyo nzi cyo azatsinda ubwo azajya muri secondaire ariko se uko bo bameze ego ndabizi wenda ko utababwira uti so yarabataye kubera ko muri abakobwa ngira ngo iryo kosa wararikoze se ntaryo wakoze kuko waba wiciye abana ariko kubura se babifata bate bameze bate igihe kingana gutyo cyose cy'umwaka batabona umubyeyi nuko kuntu yagendaga batakamara imyaka akongera akagaruka bo nta ngaruka bibafiteho cyane cyane urebye abatoya kuko mukuru we naramwicaje ndamuganiriza arabizi n'umukurikira abo batoya nibo bambaza ati papa bimeze bite ababwira ko yagiye ku kazi ati ako kazi papa dataha ni kazi bwoko ki buri munsi uratuye ati muduhe tuvugane urumva nyine ntibiba byoroshye yego ati ako kazi papa data abo bakuru bo wababwiye niba wababwiye ubona babwije ukuri wababwije ukuri narabibabigenda babwiye ati rero amazi si yayandi so yari igendeye ariko mukomere hamwe n'Imana hari n'umuhanda utuye igikondo Imana imuha umugisha ndazi ko azareba kino kiganiro rwose ajya mfasha uko ashoboye Imana mushiki wa w'umugabo oya umutantino wankundiye abana gusa yego bamwita Yuliana atuye hano igikondo akagufasha uko ashoboye niko ashoboye rwose aramfasha none se abo bana wababwiye ko papa wabo yabataye kuko ari abakobwa oya sinabibabwiye namubwira uwo mukuru namubwiye ati papa wanyu rero tumiranye neza nubona tutavugana kuri telefone cyane cyane ko ntanazi na nimero akoresha iyo yo mu Burundi kuko telefone yayihinduye wowe uri mukuru ufite ubwenge umaze guca ubwenge umenye ko so yadutaye ya none we nta ntibimufiteho ingaruka iyo umureba arambaza kuko ejo bundi yaravuze ati mama ko ngiye gukora kandi ukaba udakora wicaye ejo nintsinda bizagenda gutukumva nyina arabimbaza cyane cyane buri munsi ntibwakira ntibwakwira atabimbajije afite se nibura umuryango wenda umuryango mugari hari igihe umugabo agira ubugoryi nk'ubwo akagufata ibyemezo bigayitse turavuga ko bigayitse rwose uwo mugabo ahari simbizi nimba zanatureba zanabyumva ariko amenye ko yafashe icyemezo kigayitse pe gutabana be ari we yababyaye ari we yabatanze yarangiza agata umugore avuga ko abyara abakobwa gusa kandi ari we yabamuhaye ni icyemezo kigayitse
kandi ikindi nacyo abakobwa se nyine sabana nkuko twariho tubivuga abakobwa nabana abakobwa n'abahungu bose bari ku rugero rumwe bose yego ugize imana wabyari ibitsina byombi nta mubyeyi n'umwe atifuza kubyara ibitsina byombi ariko se bishyitse ukabyara igitsina kimwe abo bana urabakira kuko bose imana yabaguheraho umugisha kandi izi n'impamvu bavutse kuko nubwo ari twe tubabyara ariko abana n'abimana nta wabiha uretse imana iba yabatanze hanyuma hari igihe usanga n'imiryango abantu bavukamo nayo ibyumva gutyo ese umuryango w'umugabo we wo nawo ubyumva gutyo nawo ubona ko nabo babona ko wabaciye wabyaye abakobwa gusa ubona nabo bimeze bite ntabwo nabacira urubanza sindi mu mutima yabo ari kurebye iyo bumva musaza wabo yarantaye akaba atafata na telefone areke kugira icyamo ngo nampamagara ambwira ati abo bana bameze bate ngaceceka ati ndebe ko aho bizaherera kuko iyo iri yari mu Burundi barabizi neza yarabibamenyesheje nanjye ngerageza kubamenyesha ko yantaye ariko nta ufata na telefone ngo ambwira ati bwakeye bute nta nukugeraho ngo nibura ngo arebe nabana rwose urumva rero sinzi nimba nabo bafitemo uruhare buriya abantu rwose abantu baribeshye uretse ko nabo ushobora gusanga bari mu zindi ntambara nka bene izo buriya kuko bimeze gutyo wasanga nabo bafite n'abandi bakobwa nabo ari intambara bari kugira barabyaye nabo abantu bafite imyumvire ipfuye abantu bafite imyumvire ipfuye ntabwo bazi ko abana bose ari abana umukobwa yakugirira n'umumaro kuruta umuhungu umwana wese yagukundiye yaba umwana yaba ari umuhungu yaba ari umukobwa umwana yagukundiye wese yakugirira umumaro rero simbona impamvu abantu bagenda babaza abana sirtu nk'abo bana batoya abo bana bose urumva ko bagiye kubaho mu buzima bubi kubera uko bavutse murumva ikintu kitwa uburenganzira bw'umwana bagiye kubaho mu buzima bubi nako bariho mu buzima bubi kuko ntibabona ntibari kumwe na se ntibabona ibyo ibibatunga none se utunzwe n'iki ne cyane cyane uwo mubyeyi w'igikondo ajya mfasha pe aramfasha imana yo mwinjuru imana yo mwinjuru izamuha umugisha cyangwa nabona ibiraka agenda nshakashaka ibiraka nuko tubayeho mbese ibiraka byo kugira gute yaba ari ugufura yaba ari aho bubatse bakeneye amazi cyane cyane ko dutuye igahanga iyo mu cyaro ndagakora rwose uragakoroka ushaka icyo kurya cy'abantu ya abana batandatu kurera abana batandatu wenyine ntabwo ari ikintu cyoroshye nibura se yabasize mu nzu yanyu akazi turimo ni akacu akazi murimo ni akanyu Imana ishimwe kuko abo bana niwe ari kubonaho uberekeza iyo utaza kuba wari ufite inzu hanyuma wabwira abantu iki wabwira igikomere wababwira igikomere weho wahuye nacyo igikomere nyine cyo gutabwa n'umugabo cyo kuzira ubusa aho wanaziza ubusa icyo gikomere cyo gutabwa kimeze gute kuri weho urumva nyine ntibabyoroshye umva umugabo gufata umwanzuro agafatwa agatabana akigendera ngo nuko ngo umuntu abyara abakobwa biragoye ubuzima buba bukakaye wumva wariyakiriye wumva oya nariyakiriye cyane byangoye mu mizi ya mbere akigenda ariko ubu ngubu nariya hamwe no gusenga imana nariyakiriye uvuye kwa muganga ugasanga umugabo yagiye yafashe utwe
agafata utwe uje kuko ubundi umubyeyi kugira ngo ahembere nuko abona ibyo kurya akabona ibyo kunywa hanyuma akabaho mu buzima nyine nabwo yishimye uvuye kwa muganga ugasanga umugabo yahisaza agafata ibyo iwe byose agahita agenda abata wabyifashe muti nyine nariyakiriye byarambabaje na urabyumva ko bitaba byoroshye ariko nashinze iryinyo kurindi mbaho nyine nkomeza niyambaza inshuti n'abavandimwe ubuzima burakomeza ya Imana ishimwe nyine urumva ibyo ariyo byose nyine muri iyi si kuyibamo ni ugufata igihe mu ntambara intambara abantu bagenda bahura nazo zigiye zitandukanye kandi Imana rimwe akenshi igenda nyine idufasha mu byo tugenda duhura nabyo message waha abagabo ukurikije weho ububabare ibibazo wahuye nabyo message waha abagabo batekereza nk'umugabo wawe ni iyihe message naha abagabo bameze nk'uwiwanje ukurikije ububabare yanteye n'agahinda nabasaba guhinduka bagakunda imiryango yabo rwose nta ruhare mbifitemo kuba mbyara abakobwa cyane cyane uko no muri karitiye baza basa nawe fotokopi rwose nabasaba guhinduka bagakunda umuryango yabo kuko gutabana umwana akajya kubaza umubyeyi ahari ukaba ukubiri n'umwana ni ikosa rwose ni ikosa rikomeye ni ikosa rikomeye abana bakeneye kurererwa n'ababyeyi bababyaye bombi cyane cyane iyo bakiriho ni ukuvuga ngo nimba ubyaye umwana wakabaye ugira inshingano zo kumurera kubyara umwana ukamujugunya ukamuta hariya ntumenye uko yaraye ntumuvugishije ntumuhaye urukundo umwana hari ibintu agenda developa agenda yubaka muri we bibi cyane harimo uzasanga abana n'uwo mwana w'umukobwa ari mu myaka mibi ashobora kugira depression ejo naganiriye n'undi nawe byagiye byashyikiye gutyo umwana abura umubyeyi w'umugabo ntamurebe ntamuvuge ntamuvugishe ugasanga umwana yubatse ikintu kibi muri we cy'ubwigunge cy'umubabaro ugasanga ntaseka ugasanga ntiyishima kandi umubyeyi ahari babyeyi mutureba babyeyi mwumva ibi biganiro bagabo surtout muri kugenda muhemuka mutabana banyu mubyara gutyo ntimubarere turagira ngo tubabwire ngo ibyo mukora biragayitse ntabwo rwose ari ubutwari umwana iyo avutse abakeneye uburenganzira bwe bwo kurerwa n'ababyeyi bombi umugabo n'umugore nk'uko mwababyaye hanyuma akeneye urukundo ntabwo akeneye urukundo ku ruhande rumwe akeneye urukundo ku mpande zose kuri mama kuri na papa kuko umwana iyo avutse ibyo bibazo byanyu uretse ko ibyo byo nta nubwo ari n'ibibazo n'imyumvire yawe ipfuye niyo myumvire yawe ipfuye we ntabwo ayizi we ntabwo we yumva ari umwana yishimiye yumva ko agomba kubona papa agomba kubona mama ibyo mwaba mwarakoze waba waramuteye inda waba mwarabanye nyine gutya mu buryo bwo kubana nk'umugabo n'umugore mukabyara abo bana umwana we abazi gusa ko yavutse kandi afite papa na mama rero kumureka mukamutera ibyo bikomere arabikurana kandi amarangamutima mazima yubakwa umwana akiri mutoya uko agenda akurana ibyo bikomere biramwica biramwafekta kugeza akuze ukazasanga umuntu ni hahandi atishima adaseka abana bo bageze mu bugimbi muri adolescence usanga kenshi bashaka ibintu byo kwiyahura
ni ibintu bikomeye babyeyi muri kutwumva iyo atabonye urukundo ngo yumve arishimye yumve afite support ya papa afite support ya mama afite bose baramushyigikiye bose baramukunze hari imyaka ageramo akumva arabakeneye cyane hanyuma yababura ahita atangira gusa n'uwigunze ahita atangira gusa n'ufite ibibazo muri we hanyuma ugasanga nibabana ashobora no kugira gutya ugasanga araniyahuye kubera iki arumva atishimye arumva ubuzima bumubihiye arumva bubishye arumva atazi atari kubona ibyo yakabaye abona cyangwa se yanakura ukazasanga agize utundi tugeso agize ni ashobora gutwarwa n'abahungu gutyo akaba nk'ikirara abandi nabo byabananira bakagenda nyine bakajya no mu mihanda ni ibintu byinshi ingaruka ni kuba ababyeyi badakora inshingano zabo bituma abana babaho nabi bakabaho mu buzima batakabaye bariho rero turagira ngo dukangurire ababyeyi bari kutwumva bamenye inshingano zabo barera abana neza uko bababyaye kugira ngo abana batagwa mu bintu batazi kuko umwana we iyo yaje abagomba kurerwa rero turabinginga ngo mukore inshingano zanyu mureke abana b'u Rwanda bakure neza ibyo bibaho ari abo ayo ma divorce n'iyo urumva ko ibyo ari byose yaragiye nubwo batara divorce officiellement ngo bigaragare ariko yaramutaye umwaka urashize presque amezi 11 na kumwe ararangiye nayandi yagiye amuta n'iyindi myaka yagiye amuta ubundi akihangana kongera akagaruka ibyo byose ni ibikomere bigenda bikomeretsa umwana ikindi nacyo bihungabanya ubuzima bw'urugo kubona umugore warufite umugabo yarafite ubuzima acuruza hanyuma afite amafaranga hanyuma abana umugore w'agacishuro yirirwa ajya kumesera abandi yirirwa ajya gucishuro kugira ngo abana babeho urumva ko ibyo ari byose baba batabaho neza ariko akiri inoho mwabagaho muti akiri inaha kuko wambwiye hari naho yakoraga wajyayo akabwira abakozi ati ntarengaho ntarenge kuri comptoir akiri inaha rwose twari tubayeho neza kuko yaraduhahiraga bikwiye pe kuko yari afite akabari Remera hariya mu Giporoso nubwo yajyagayo gutaha bikaba ibibazo ariko nubwo yaduhahiraga bidakwiye ari nkica ntikize ariko uko biri nibura mwabonaga nutwo yabahaga utwari two twose nibura tukapfa kubafasha yego none ubona biterwa n'iki nuko kubyara gusa nuko kubyara abakobwa gusa cyangwa se n'indi mico iba yaje wenda imico y'ubusambanye kuba bubatse wenda batahagaze neza mu nshingano zabo ubona ari iki cyabiteye nuko kubyara abo bakobwa gusa ubona byazanye ikibazo cyo kuguta nuko byara abakobwa kuko yambyiye ko agiye gushaka umuhungu yakubwiye ko agiye gushaka umuhungu ngo arabona ibyo abakobwa bitavamo ubu yaragiye agiye gushaka muri make yagiye gushaka undi mugore kugira ngo amubyarire umuhungu abahungu aramufite rwose mu Burundi ubwo nibyo utekereza ariko ntabwo bizi oya ndabizi ndabizi aramufite aramufite yarababyaye se si amakuru sindafatisha amakuru neza ijana ku ijana ariko umugore waramufite ya ihangane ni ukwihangana muri iyi si habamo ibigeragezo byinshi habamo nyine burya abarengana bose abantu bahura n'ibibazo bose nyine harimo n'abarengana nk'icyo cyo wararenganye kuvuga ngo wabyaye abakobwa ugatabwa nakarengane gakomeye nakarengane kadakwiriye abantu b'iki gihe
kera abantu bakiri mu bujiji wenda abantu batariga abantu bakiri mu bujiji batabizi ibi byuko umugabo ari watanga intanga izana abahungu kera abagore bajyaga bahura najyaga mbyumva bajyaga bahura n'ibibazo abagore babyara abakobwa ariko kuri abantu bose bajijutse ntabwo numva ko ibyo ari byose byakabaye bikiriho aho umugabo ata umugore kubera kubyara kubyara abakobwa kandi disi ubu wasanga ibyara abahungu gusa nta hatari kuguta yawe yarahari ngo atubwire ibyara abahungu gusa wasanga atari kuguta nyine yari kwishimira ko yabyaye abahungu ariko muri ibeshya abana n'abana abakobwa ni beza abahungu ni beza abo Imana guhereyeho umugisha bose n'abana ariko kandi nk'uko nabibabwiye mureke abana bagire uburenganzira bwabo mubarere runtu mubarere mubaha ikinyabupfura mubaha urukundo kuko nimba babuze urukundo bakiri batoya nabo ntibazabona uko baruha abana babo urumva rero ko muri kwica muri kubica uburyo bwinshi muri kubica mu burere mu buryo bazakura bagwingiye batagira ibyo kurya bakure nabi bakure mu maranga mutima yabo barapfuye bakure barababaye usanga wishe uko nukwica abana nukwica urwanda nukwica societe bantu muri gukora ibintu nk'ibyo mubabaza abana ndabinginga ngo mumenye ko abo mwabyaye Imana izabababaza mubarere neza mubahe ibyo bagomba kuko Imana izababaza abo bana mwabyaye mukababaza muri ubwo buryo nabo mwashakanye nabo nimba waramushatse umukunze ibyo ari byose kuza kujya kumuta nabyo nukwica ubundi ubuzima bw'umugore cyangwa se n'ubuzima bw'umugabo kuko hari n'abagore batari beza bagenda nabo bahemukira abagabo ndagira ngo message yindi cyo wumva ushaka kubwira abantu imbere yuko dusoza iki kiganiro wumva hari ikintu hari icyo watanga iyindi message wavuga kuba dukurikiye ubu turakurikirwa n'isi yose hari message watanga ukurikije ibyakubayeho cyangwa se wabwira nyine n'abantu ukurikije ubuzima nawe wanyuzemo urakoze message natanga cyane cyane ku bagabo bafite imyumvire nk'iyi wanjye hano nabasaba guhinduka bagakunda urugo rwabo ikindi cya kabiri rwose mwamfasha ku masengesho kuko abana b'abakobwa baba bagoye si nk'abahungu imipfire y'abakobwa si kimwe n'iy'abahungu cyane cyane niho bintera ubwoba kuko urabona abakobwa batandatu kubarera nta se nta gitsure cy'umubyeyi kujya umubyeyi w'umugabo agire uko agira igitsure mu rugo abana bakagira ubwoba rwose kubarera umwe ujya kubacira inshuro ubasizaho ego batagira undi muntu batinya ubaba hafi ugufasha ntabwo biba byoroshye rwose ni uko gusengera nk'uko wari ubivuze ariko Imana yabaguhaye izagufasha irabizi ni ukubasengera ni ukubinjiza nawe mu masengesho ni ukubatoza inzira nziza yo gusenga Imana izakugirira neza buriya hanyuma kandi ikindi nacyo wenda nahamagare ego bose baba hirya no hino wenda n'abavandimwe baba bafite ibibagora ariko nibura buriya ugize umuco wa kimuntu nimba umugabo wenda nk'uko ahemutse buriya ubundi kuko abana ari ab'umuryango ubundi abantu bose bakabaye bahaguruka kugira ngo nibura babe bacyaha nk'uwo mugabo yego hari uwo bacyaha
akanga ariko nibura bakavuga ikindi nacyo nibura bakaba hafi y'abana kuko abana nabo umuryango nibura kugira ngo abana nimba bahungabanye mu buryo bumwe babuze se ariko nibura babone umuryango mugari iruhande rwabo babone ko bakunzwe babone ba tante babo babone ba anko babo ba nyirarume babone nimba bafite ba sogokuru na nyogokuru bababone kugira ngo nibura bibagarurire umutima kuko ibiri kugenda bipfa mu bana biba ari byinshi rero wenda abatwumva nabo ndabizi neza ko hariho abandi bari gucamo mu bigeragezo nk'ibyo Esperance ari kunyuramo turabihanganisha kandi twongera kwinginga abagabo tubabwira ngo nibagire rwose simbizi ukuntu nabivuga ariko nibajijuke abagifite ubujiji nk'ubwo bajijuke munasome ubu hari ibintu byinshi nimba warize nibura ukaba uzi gusoma njya no kuri YouTube no kuri Google wabisanga wo urebe uburyo ki umugore ari abyara icyo wamuhaye ureke rero kurenganya umuntu umuhora ubusa ngo yabyaye abakobwa ushobora no kugenda gutyo ukazakomeza ukababyara ukazasanga ubyaye n'abakobwa 20 ukiruka inyuma y'umuhungu rero icyo Imana iguhaye mujye mucyakira gutyo kandi yagiguhaye hari abandi bakifuza ubu hari uwifuza abo bakobwa hari uwirirwa arira ati wampa umukobwa umwe cyangwa se agize Imana asabo yabakura he hari abarara barira hari abarara abazamuka imisozi bashakisha abana hari abamaze imyaka barira bameze nabi barabuze urubyaro ariko we Imana yaguhera urubyaro ku buntu warangiza ugafata abana nk'abo urubyaro Imana yatanze umutungo w'u Rwanda umutungo w'Imana ukawufata muri bene ubwo buryo ndumva ibyo ari byose dukwiriye kwisubiraho abagabo mukwiriye kwisubiraho mukakira iby'Imana ibahaye nimba ari abana b'abahungu nimba ari abana b'abakobwa bose n'abana kandi ni beza kandi bose bakugirira umumaro igihe Imana yabaguhereyeho umugisha ndumva ibyo ari byose twakwihanganisha Esperance tukakubwira ngo ukomere Imana yabaguhaye ifite uko izagufasha kubatunga biragoye nk'uko bivuga gutunga abana batandatu rumwe utagira akazi nta mundi muntu nta handi hantu ureba ibyo ari byose ntabwo ari ikintu cyoroshye ariko bintwari icyo nakubwira bintwari ubarere nawe nuhagarara neza ukabarera neza ndabizi neza ko hari igihe uzoroherwa hari igihe nawe abo aribo bazagufasha hari igihe bazagarura umunezero wawe wabuze wo mu buto bwawe ariko sipe wari wanashatse ukiri muto wari washatse ukiri muto ariko ntabwo ndi muto cyane Okay. Imana iguhe umugisha rero ukomere ubu mugabo ubarere neza uko ushobojwe ubahe ikinyabupfura hanyuma ibindi wegera Imana nawe usenga Imana izagufasha kubarera. Imana iguhe umugisha Imana kugere neza iyo message twashatse gutambutse iyo message y'abagabo bafite imyumvire imeze gutyo ipfuye yuko abagore babyara abakobwa ntabwo abagore babyara abakobwa abagabo nibo babyara abakobwa rero Imana ibaho umugisha ibagere neza mwebwe mudukurikiye Imana ibaho umugisha iki kiganiro muzakisangize n'abandi birashoboka ko hari abandi baba bari kurengana biranashoboka ko hari n'abandi bagabo baba bari kujuragiza cyangwa se kumaritreta abagore babo babahora bene ibi nyine by'uko babyara abakobwa iki kiganiro muzagisha yaringe kugira ngo n'abandi wenda babyumve ahari izi mpuguro zagira uwo umugabo wari uri muri bene ubwo bupfu wenda yacyumva nawe akisubiramo wenda agashakisha n'amakuru
hanyuma noneho akaba wenda yasubira mu bumuntu yarangiza akamenya ko abana bose ari abana ndetse akanabatunga neza nkuko ari we yababyaye. Imana ibaha umugisha, Imana ibagere neza, komera esperance, namwe mudukurikiye, Imana y'amahoro komeze kubarengera, isi imeze nabi ariko uwiringiye Imana ndabizi neza ko atazakorwa n'isoni. Imana ibaha umugisha, reka dusenge. Mana yacu nziza, mana nzima, nanone twongeye kugushima, uri Imana ikomeye, uri Imana nkuru, uri Imana y'agakiza kacu. Bana n'umuja wawe umuha umugisha, umurengere, urengera abo bana mu izina ryawe rikomeye, kandi usange umugabo umuhe gutekereza neza mu izina ryawe ryera, umuhe gusubiza amaso inyuma kugira ngo amenye ko rurira rubyaro Imana izarumubaza, urubyaro ruriho rutagira umubyeyi kandi ahari. Turakwinginze ngo umugenderere kugira ngo yirebe, yinire, yisuzume, amenye ko yacumuye ku bantu agacumura no ku Mana. Urakoze Data, ufashe umuja wawe kurera abo bana, ntabwo byoroshye ariko weho uri Imana izi byose, kandi ibana natwe mu makuba no mu byago. Urakoze Data, mu izina ryawe ryera Yesu, amen.